abantu bananiwe gusabana kubera amoko, turi mu nzu y'Imana twigisha kandi witwa kuri consacre. No way, we should change our lives. None abisi bazabaho gutyo twe tubeho gutyo? How come? Ntago bishoboka. We should change our lives. Kumva mu nzu y'Imana umuntu n'umugabo undi n'umugore amuca inyuma mu nzu y'Imana birahari. Kera nari nzi ko bitahaba, ariko amakesi dora twakira muri za form 1 birimo. Kera nari nzi ko abagabo baca inyuma abagore babaye danje. Simbavuze naba, ariko ntakira amakesi menshi abadamu akavuga ati kabisa kandi umugabo wanjye ntabyazi. Inzu y'Imana igomba guhinduka. Ntago twakwishimira ubu buzima. Imana yaturokoye kwera, ntago yaturokoye ko ubuzima bwanduye. We should change. Message izindi twakwakira tutakire message yo kwera. We are doing nothing in God's house. Inzu y'Imana ni inzu yo kwera kandi ni kwizitwa. Niba wumva ibintu byo kwera bikunaniye utanabishaka, banza ugende ucumure, urya abana, usambane, unywe inzoga, ubikore byose ubihage, maze ugaruke mu nzu y'Imana. Aho kugira ngo ubivangire mu nzu y'Imana. It is enough. Ntago twabona ububyutse muri ubuzima bwanduye. It is impossible. We can't see revive. Impamvu ububyutse Imana idatembera, ijya gutembera igasanga imitima yacu yuzuye imyanda. Seek God and change your life. Shaka Imana ihindura ubuzima bwawe. Ntago ndi kubatonganya muhumure, ndabubaha cyane, ariko ndi kuvugira Imana. God can change your life. Ubuzima bwe bushobora guhinduka rwose. Ushobora kuba umumama abana bawe abuzukuru birata yuko yahinduwe n'Imana. Ushobora kuba umupapa abana bavuga ati ninkura nzasa na data kubera ko yabonye iyo character. Ushobora kuba umusore abantu bavuga ati cyama ngasa nawe kubera ko wahinduwe n'Imana. Uyu munsi va mu buzima buvanga rwose, ntacyo bumaze bukubuza kubona Imana, bukubuza kugendana n'Imana. Hari ibintu byinshi Imana ifite muri store. Ari abantu benshi Imana ishaka gukoresha iby'ubutwara, ariko yabuze aho yica. Uzi yabaga wakwera, biravuga ngo kubwo kubonera kw'ibiganza byanjye izakiza n'uwari uriho urubanza. Uzi kuba Imana yavuga ngo kubera wowe, reka mvuga izina ryanjye, kubera Ezra watunganije ibiganza byawe, uriya muryango wawe wari ukwiye gucirwaho iteka, ariko ku bwawe sindi ubikora. Can you imagine? Niko muri yo havuga 22:30 ngo kubwo kubonera kw'ibiganza byanjye azakiza n'uwari uriho urubanza. Uzi kuba wowe kuba uhari, kuba uhagaze mu muryango wawe, benshi bakira atari uko batunganye, ari uko wowe utunganye. Imana biravuga ngo yibutse Abraham ikiza Lot, kubera ko Abraham yarahagaze neza n'Imana. Ndongera kuguhamagara call of transformation, ndongera kuguhamagara guhinduka, kubera ko ibyo bizatuma Imana ikorana nawe iby'ubutwara. Reka mbabwire, nta muntu n'umwe Imana itakoresha. Nta muntu n'umwe ufite umuhamagaro woroshye. Uko mwice hano nubwo mubona mbwiriza, ntabwo ari uko mfite umuhamagaro ukomeye, uko abashumba bafite imihamagaro irenze yanyu. Nuko wemereye Imana guhinduka, wemereye Imana kwera. Biravuga ngo umuntu niyitunganya akazaba igikoresho cy'umumaro, kigirira nyiracyo umumaro ukomeye. Niwitunganya ukemera guhinduka, uzaba igikoresho cy'umumaro. Iyo kamere yawe wagundire nta kikumarira, ikubuza kubona Imana. Kandi ntabwo twabimenya tutegereye Imana, ntabwo twabimenya tudashatse Imana.